n'abacamanza muri Zura habaga ikintu bita abayumbe hakaba ikintu bita abashefu ari bo basultani hakaba ikintu bita abapastori izo nzego gukora zitatu zakoranaga mu buryo butatu butandukanye ariko byose ugasanga ko ibirekorera hamwe ariko abashefu barubahagwa biteye ubwoba mu buryo bwa politiki akamaro k'abayumbe kare karakahe cyane kubyumwihariko tibongeye kuja kandi manika noneho bagiye muri Zura muri Zura rero ni hagati ya Kalemi na Mob ni kuri saka 30 km ibirometre 180 nuko ngo haraha shuti bakunzi wa BCTV twaramukije aho muri hose ku migabane itandukanye twibera ko meze neza n'abatameze neza imana iratwakoze ikiganza uyu munsi bakunda ejo bikanga ubuzima ni imvange y'ibyiza n'ibibi girango ari kubuzima bwo bumeze reka dusubize abakunzi bacu bari hirya no hino cyane cyane abumva urimo kinyamurenge cyangwa se urimo kinyarwanda tubabwira ngo amahoro y'imana akomeze abana namwe reka rero hano kuri BCTV tuhabona umutumirwa girango ntabwo ari umwana turi kumuha umwanya ijambo arabihorana yibwire abakunzi ba BCTV kugira ngo bamenye umuntu twakiriye hano kuri BCTV ngira ngo iyi ni inzu y'ibitabo uhasanga ibintu byinshi ku munsi tuzazanira impano zitandukanye cyane na twise ngo inyenyeri zitaramurika ariko uyu munsi tuzazaniye inzu y'ibitabo ngira ngo wowe niba kuri BCTV waza kubona ibintu byinshi kandi byiza ndetse n'imaramo nk'ibisanzwe reka twakire umutumirwa kuri BCTV tuguhe ikaze yego mwiriwe n'amahoro nitwa Nganire Prince twishimiye kubana namwe harya ngo cano yanyu yitwa Best TV show ifite izina kabisa rikomeye turishimye cyane kuko mwabidusabye mwifuje ko Nganire ni umunyamurenge yavukiye muri Kivu ahantu bita Iremera ni muri Rurambo niho nabaye ndi umwana kugeza ngo ku myaka 5 ku mwaka wa 6 twaje kwimukira aho twahamaze hagati y'umwaka n'amezi nk'umunani nyuma twaje kwimukira muri Zura dutura mu muhana w'Ikizingo aho niho nigiye amashuri abanza ni amashuri yisumbuye hafi kuyasoza aho niho nubakiye urugo ni ukuvuga ngo ubuzima bwanje bwose nubwo muri Zura ese wasubiye muri Kivu cyangwa ntabwo urasubira kugeza ntabwo nigeze ngaruka muri Kivu ya twagarutse muri nje nagarutse muri Kiva ariko duhunze 98 ariko kuva ngiyeyo nje sinigaze nongera kugaruka ngira na basaza bavuga ko mu gihe abantu bavuye muri Kiva rikaza muri Byura biba byagenze gute n'imbuzi ayo mateka na mateka maremare cyane uriya abantu bagiye muri Byura ni miryango 6 y'abacika 10 b'inganje sindimo nibuka umwaka neza bisaba ko umuntu yitonda akabisoma ariko niba atari muri 689 ni hafi muri 70 kugeza 72 ariko simbyibuka yari imiryango 6 abandi bose barahunze basubira za Minembwe bavuye inganji amateka yari yabayeho akomeye ibo bahitamo kuja icyo gihe Zura ritarabaho berekeje ahaje Kalemi baragenda bagera Kalemi amateka uko aza tubwira bose bageze Kalemi barabafata babajyana ahantu ngo ni kuri 50 na kilometre ariko mu nzira igana muri Zura ngo babanza kuhatura hageze iminsi barega inka zabo ko zaba zifite indwara abasaba ko bazigurisha izo nka zabo zose barazigurisha barasubira kandi bagarura Kalemi baburiza bato babajana Moba ahantu bita Imanika no kuvuga ngo n'abantu benshi bakuru ntibakundaga kuvuga ngo muri Zura bakundaga kuyita Imwoba
kandi ahimwowa aho babatuje ni naho umwami Musinga w'u Rwanda bamutaye igihe cy'ubukoroni niho bamutaye n'ubu haba inkazi abahantu yitwa kwa Musinga abo simbye ko batabwaho bahitanwe ni kwa Rusinga ariko ni kuri uwo ni Musinga ya abantu rero ngo barahabaye igihe kirekire noneho abandi babo imiryango yasigaye muri Kivu igira amatsiko yo kuja kureba abavandimwe aho bagiye umuntu akimuka akagenda akajya kubasura yagera agasanga ni heza abantu baroroye ntagaruke ahubwo agatumiza bwo kumusanga haba hato cyane hamaze kuba hato byasabye rero ko ngo ko babahitishamo ahandi hantu babona hisanzuye bajya gutura ni ibintu babisabye kureba mu archive ariko bavuze ko hato abantu bajya kureba ahantu heza ahantu bashimye rero ni muri Byura abantu bavimanika igice kimwe kitangira kwimukira muri Byura noneho abantu bose batangiye kwimuka bava muri Kivu tibongeye kuja kandi manika noneho bagiye muri Byura rero ni hagati ya Kalemi na Moba ni kuri saka 3 kilometre ibirometre 180 ni kuvuga ngo hari ahantu habaga umuhana w'abasita nabitira bahita mu mukato uwo mukato imite ya Moba na Kalemi donc bahita mu mukato ariko nyine rega kubera ko twihita n'ubu twahitaga nk'umuhana ngo mu mukato ubuzarego muri byo biragwari muze gute abantu bagiyeyo mwabaye gutucho gi twagiyeyo muri na gatanu ishira 186 twasanze ibita byamurere bya mbere bisa nibivuyemo urumva ayo makuru amwe ntayo mfitiyeho ubumenyi ariko abantu babaye yico gihe Byura yari nziza Byura yari igihugu buriya Byura abantu bimukiyeyo kugeza naho abantu muri Kivu bagiye inama yo kuja kwimira abantu bahaye batinya ko Byura isenya Kivu bakora imipaka barimira natwe ndetse igihe twimutse twasanze ibyo bihari duhagarara umwaka wose uwo mwaka twamaze ku ndondo aho bita mu mitamba twahamaze dutegereje kwizo nzira bikunda tukagenda ariko Byura yari nziza cyane ese muri byo abantu muri ngara afite umushefu wabo muri Byura nta mwami twagiraga Byura habaga ibintu bita abashefu mu rundi rurimi rw'igiswahili bavuga ngo ni abasultani nibo bashefu ngira ngo donc nibo bayoboraga imihana ariko iyo mihana yose ikagira centre bahitaga ngo ku iposte mahaje kuba ku izone muri uwo muhana rero ni nk'aho habarizwaga umushefu mukuru bita Kingungu wabadahugwa no mu ntabwo ari umudahurwa bose babaye bapfize ariko we ni umuheto hakaba undi mugabo nawe wari ukomeye cyane witwaga Kabogora iwe yari ayoboye kuri Byura hejuru ni ukuvuga ngo ahitiriwe neza kwirangwa ahitiriwe uwo musozi wa Byura ni ukuvuga ngo Byura buriya